Abantu bari busy, abantu bari busy, abantu bari busy, abantu bari busy, abantu bari busy. Umva, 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 umva. Abantu bari busy, kuko niyo ugiye kumusura usanga ari busy. Abantu bari busy, abantu bari busy, kuko urukundo rwa benshi rwarakonje. Abantu bari busy, abantu bari busy, usanga benshi bibereye kuri Facebook. Abantu bari busy, abantu bari busy, usanga benshi bibereye kuri WhatsApp. Abantu bari busy, aho yanakugonga kubwo kugenda yarangaye. Abantu bari busy, abantu baburiye umwanya Imana, Imana yabashatse yababuze. Abantu bari busy, sinzi ibintu bahugiyemo. Abantu bararangaye, yewe sinzi ibintu abantu bahugiyemo. Abantu bari busy, ndababwiye nti abantu bari busy, yi. Abantu bari busy, yi. Abantu bari busy, yi. Abantu bari busy, yi. Abantu bari busy. Dushaka ubumwe n'ubwiyunge kandi tubane neza, twere kureba icyo dupfa ahubwo niturebe icyo dupfana, twere kureba icyo dupfa ahubwo turebe icyo dupfana. Imana izadufasha na Yesu ubwe azadufasha muri icyo gikorwa cyiza tuzaba turimo gukora. Abantu bari busy, ariko ndagira nti muze duhuguke dukorere Imana. Ariko Mana yanjye ndakuganye nkuganyira ngo undengere, kuko ndi mubyeyi mukiza, ntiwirengagize ibyo nkubwira ahubwo ubyumva ubyiteho. Amina. Abantu bari busy, kuko nugize ngo arakangutse asinye iby'abandi. Abantu bari busy, abantu bari busy, kuko ntuhawe inshingano kurera ku jisho. Abantu bari busy, abantu bari busy, kuko benshi ubu ngubu ntibagisura famiye zabo. Abantu bari busy, abandi bari mu magambo, abantu bari busy, kandi abandi bari mu matiku. Abantu bari busy, aho gutinda ku byawe ahubwo uratinda ku byanjye, aho gutinda ku byawe ngo urebe iterambere ryawe ahubwo uracumuzwa n'ibyanjye. Yewe narumirwa. Abantu bari busy, abantu bari busy, umugore n'umugabo iyo ugiye kubareba usanga bari busy. Abantu bari busy, ntibakibona umwanya wo kuganira ku byerekeye urugo rwabo. Abantu bari busy, abana babuze ababyeyi, abantu bari busy, n'ababyeyi babuze abana. Yewe narumiwe pe, akabi gasekwa nk'akeza koko. Ibintu birakaze kuko benshi ubu ngubu ntibagitabarana, ibintu birakaze, cyangwa ngo basurane. Ibintu birakaze, ibintu birakaze, kuko iyo ugiye gusura umuntu ibiryo arabihisha. Ibintu birakaze, ibintu birakaze, ibintu birakaze, abanini baseka mbabaye, ibintu birakaze, abandi ntibanza mukundira ifaranga. Abantu bari busy, kuko benshi ubu nta muwe ubu bakigira. Abantu bari busy, kuko za divorce ubu hanze aha zirakaze. Ibintu birakaze, yewe ibintu birakaze, ibintu birakaze, kandi abasenga musenge, ibintu birakaze, kuko ibintu birakaze, ibintu birakaze. Ariko inama ntanga nk'umuvandimwe wanyu, nimwiyegurire Imana kandi musenge iyo Mana itwubakire intekerezo, nibwo ibigega byacu n'amabanki yacu n'imifuka yacu nibwo bizasendera. Ibintu birakaze, Ibintu birakaze, kandi abasenga musenge, Ibintu birakaze, kuko ibintu birakaze, Ibintu birakaze, ufite icyo apfa na mugenzi we, Ibintu birakaze, bagende bagikemure, Ibintu birakaze, musangire duke mufite, Ibintu birakaze, dore kwitana ba mwana, Ibintu birakaze, nimuze duhuguke, Ibintu birakaze, tugeze mu bihe bya nyuma, Ibintu birakaze, Ibintu birakaze, Ibintu birakaze. Benshi bari gukina ni karita y'uburyarya bagahishanya ko bangana. Birakaze, bazajya banange, Birakaze, Katonda bamanyi, Ibintu birakaze.